Urugamba rushyushye, mama wambyaye mutera agahinda. Nsiga ababyeyi ntabishaka, data wambyaye ngo nteze gutsinda. Nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba. Nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye. Igihe kimpaza amatsiko, nyamara se yo ngo azangeza hehe? Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Warasabye Imana irabyumva, warize cyane ku mutima wawe kugira ngo nzazunyakire nk'uko wari warabimenyereje. Wankumbuje utw'umunezero kuko wanyibagije ibibi. Wankumbuje utw'umunezero kuko wanyibagije ibibi. Uko biri n'urukundo nahishiwe n'umupfasoni wese wariziritse ku mutima, cyo nawe genda bikwambika ikamba. Ibyiza byawe nzabirata maze babiburire igiciro. Ibyiza byawe nzabirata maze babiburire igiciro. Reka nibagirweho imitima ibunganye itera umugongo. Biriteye nubwo mbona ibintu bisa naho byahindutse byose. Komeza unyibutse ubwana bwacu n'ababyeyi n'igihe twataye. Komeza unyibutse ubwana bwacu n'ababyeyi n'igihe twataye. Sinagutaye ntibyaba, nta na rimwe nakwibagiwe. Mu byiza ushimishwa n'iki ngo tugihumeka nkiguhe? Biganza bitari mu bwiko, ndaguhaye icyo tunga icyo ushaka. Biganza bitari mu bwiko.